La. Mbega irungu, mbega irungu we! Ibi bintu ra, irungu riranyishe pe. Njye gutembera he koko? Nabuze n'uwaza kunsura basi. Aha, Umva, waracikanwe, waracikanwe kuba utazi biriya bintu waracikanwe pe. Ibiki? Abana bari mu kazi, nawe uraho urabyuka uhagaze ku muryango wigunze, nta byishimo ufite. Umva. Mbese nagira ibyishimo? Harya ntufite televiziyo hano mu nzu? Ndayifite. Aha, ntufite telefone ya smart? Ndayifite. Umva, genda uyizane nkwereke abana, urebe ubukomedi bwabo, baratwika. Ahubwo se mubwira na cana Ahubwo se bakoresha. bitwa ngo iki? Bitwa Munezero Fun, niyo bakoresha. Munezero Fun? Munezero Fun. Nibyo bakoresha? Niryo bakoresha. Ahubwo wagenda ukazana kariya gatelefone kawe. Ubwo se babikoresha gute? Umva, wowe ntabwo ubizi. Ahubwo iyo ukuntu ubikoresha, ujya kuri YouTube cyangwa kuri Google, ukandikamo Munezero Fun, ubundi cyangwa se ukajya kuri interineti. Interineti. Urabyumva nyine? Ubundi ugahita ubasearchinga, ugahita ubabona, ukabahereza subscribe na views. Ubwo searchinzemo kuri YouTube cyangwa kuri interineti iriyo yose nababona? Rwose. Mwandikamo Munezero Fun? Umunezero Fun gusa, uhita ubabona, ukabahereza ka views na ka subscribe, ubundi ukishima, ukisekera. Nawe utekereza ibintu byatumye umuntu w'umugabo ungana nanjye se kukagira ngo ni uruhinja ruri Uzi umuntu. ko ari byo, mwino minsi sigaye mbona nyine, mbona unezerewe. Kabisa. Ariko abo bana bashobora kuba bari mu kazi. Bari mu kazi byemewe n'amategeko. Ahubwo niba ugafite aho mu nzu, wakazana tukagakoresha. Agatelefone? Ko ndagafite, ibyishimo ntabwo Kazane byancika. tubahereze subscribe Ibyishimo na ntabwo views. ntabwo byancika, ndakazana. Ndagafite. Kazane, kazane. Ndakazana, ndakazana.